Niwe wageze hano mu Bajyaga bagendana. Aline yaramunyeretse ngo ni umufiancé we. Niwe? Hanyereka Aline, Aline turanaziranye. Uyu niwe? Yoo, niwe, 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 niwe ndi kubona, niwe ndi kubona muga. None uyu mukobwa Aline urabona ari kuburana amafaranga ze. Yo, 10,500,000. Ntabwo mbizi. Urayamusubiza gute? Yuwi. Kugira ngo mbone mukuru Wowe Aline. mvurira umwana, turayashaka tuyagusubize pe. Ndaga ari njye ubuyasubize, murayasubiza Aline. Eh, turayasubiza Aline. Cyangwa kibazo. mu muhe iyi nzu. Nta Kuko ari kibazo. None si wemeye akaba umukazana wawe? Yo. Ko yari yaramukunze, Mbega akamutesha umwana n'igihe, we. Yego. akamuha n'amafaranga ye, kubera iki bidashoboka? Ndi umukunda Aline. Aline ndamukunda, ariko umwana wanjye menya atamukunda. Reka rero mbikore ibindi birangiza musubize Aline ibintu bye niba Tumusubize mutamushaka. amafaranga. Niba mutamushaka. Mwana wanjye, ubaye iki we? Ubaye iki chéri? Mwana wa, ubaye iki? Yo Mana, Mana, Mana ishobora byose, waremye ijuru n'isi, muganga we, ngwino hano, ngwino undebere umwana wanjye icyo abaye we. Yo, muganga we, abaye iki umwana wanjye? Kano kanya yarampamagaye ngo araje. Abaye iki? Abaye iki muga? Ngwino undebere, ndebere. Bigenze bite? Bigenze bite? Byakugendeke bite? Uzi ukuntu bingendekeye? Umwana arampamagaye, arambwira ngo araje kundeba. Hakigera hano ku muryango aba yikubise hasi. Bigenze bite noneho we? Bigenze bite mugambwira? Uyu mwana ni uwawe? Ni uwanjye, ni imfura yanjye y'umuhungu. Ni umugabo? Ni umusore? Ni umusore, ni umusore, ni umusore. Iyi Ntabwo nzu yari yariye, oya. Iyi nzu ni iye? Iyi nzu ni iye, yari yarayubatse. Yewe Mana, Mana ishobora byose we. None se arara hano ko ageze hano? Ntabarira umwana. Ndakubaza. Oui. Arara hano? Ntabwo arara hano, yaraje kureba ahantu igeze ari kuyubaka. Nanjye Umva. We. Manzi, nyumve. Ndakumva. Shyira umutima Sinzi- cyangwa ni ibiryo wamuhaye ko Ntabwo ari n'abakecuru ibiryo babona. yamuhaye, Bakecuru babona nange musigaye muragira inda z'amano. Ntarakigera mu rugo we. Ibi ni ibiki ari gusora? Uri gusora ibiki? Uri gusora ibiki? Neza umwana wanjye akire, ni ukuri Mana Ibi ishobora. bintu mbona biri kuva mu kanwa ke. Mana bikora byumva. Uriye ibiki? Baguhaye buhe burozera? Uburozi baguhaye ni ubu? Mbona ibintu biri kuva mu kanwa ke. Muganga, reba. Ndi muganga Rutebuka, ndahageze, mbashinze ingoni y'ubutwara. Iyi nzu niye? Ni inzu niye, iyi nzu niye, yarayiyubakiye. Reka kamanze ndebe ikibazo afite. Yego. Ufite kihe kibazo? Ariko uyu mwana ni uwawe? Uyu ni imfura yanjye ubwo Mana. Papa wari? Mana, Mana, papa we twaratandukanye, ntabwo tuba. None imiti yo kumubwira ngo mukuremo ibi bintu ubona byamutimbye aha bisaba amafaranga. Nta kibazo, nta kibazo. Nzu muganga, nimba ushoboye umwana wanjye nazuke, ni ukuri amafaranga ntabwo aricyo kibazo, n'umuntu yayashaka. Wenda ndagaruka uyashaka, kuko imiti isigaye iduhenda, tuyikura kure. Imiti yo gukora ibi bintu isigaye iduhenda. Ko aka kanya narangije gushinga inkoni y'ubutware hano, ndangize kumuvura, utegure amafaranga ugomba kumpa. Yego, ndayategura. Uyategure. Yego. Kuko ngiye kureba no muri uru rugo rwawe niba hari ibindi bintu birimo iyi nzu ye. Yego. Niba hari ibindi bintu byaba birimo, nabyo ngiye kubireba. Ni ukuri. Okay. Imana ikuri. Ndangize amafaranga wayateguye, miliyoni, kuko ni imiti. Miliyoni Urabona ibi bintu zingahe? bamuhaye, wari uranyishyura ebyiri, ariko uraba umbaye imwe, iyindi uzayimba. Nta kibazo. Manze ndebe ko si. Uyu mugabo ngo ni Junior, uzajya urahora urandabaza. Ni Junior. Narakubwiye ngo nguhereze imiti, uzajya urabikora. Kare bamenya. Ntabwo nakubwiye ngo uzajya urabikora buri gihe, uzajya undabaza niyo nibereye nawe. None si ubwo ko ngiye kujya hanze bizagenda bite? Ubushobozi ntabwo. Ubushobozi ntabwo se wareka ngaguhereza? Ubu none haze. Reka uzabimpara yiva abantu babireba bacu. Ah. None abantu barajya baragwa hano, ufite ubushobozi bwo wareka ngajya ngwambike ubushobozi bw'abatabara? Reka ngwambike gatoya ujye utabara abantu. Reka. Nibyo, apana. Abantu guhora mwe uhamagara kuri- nahamagariwe kuba umunyamakuru byonyine. Umunyamakuru? None se yewe. Kositimu yawe yanduye, dore amaraso. Ariko ngiye iby'amakositimu ndaga ari byo ndiho, icya mbere ni ubuzima bw'umuntu. Nawe utabara umuntu. Ngiye muganga Rutebuka, nita ku buzima bw'umuntu kuruta ibindi bindi byose, yego. Yambaye icyo bita ishenete. Iyi si ni ishenete, reka nyikwambike. Oya, sigenda arwaye. Uvuze izina ritari iryawe, reka nyikwambike urebe. Shanete, shanete si shanete, wigeze ubona amashanete? Ngukuye ibuzimu nguzanye ibuntu, ngukuye mu mbaraga z'udashaka kubaho nguzanye ngo wongere ubeho. Ndi muganga Rutebuka, nahamagariwe kuzahura abantu bose no gutabara. Nawe ngukuye mu mbaraga z'abashaka kupfa, ndakuzanye. Njye narangije kubona ko uyu mwana wawe ari igisambo. Oya. Nubwo uri kurira. Oya. Ahubwo icyo ngubaza si ubundi amazina ye niyitwa nde? Yitwa Nkundimana Jean Paul. Ngundimana Jean Paul, urabona yamaze ibintu by'abakobwa, none dore uyu mukobwa yamugendereye. Ntabwo mbizi. Iyi nzu ubona ngo yubatse ntabwo ari iye, kandi dore nyirayo ari kuyiburana, watanze amafaranga 10,500,000. Yajyaga aza akambeshya akambwira None ati, kutayatanze urugo uragira ute? Yewe, yakoraga. Nzanira ibase hano ngo utabare ibindi mwirirwa murabizana. Zana ibase n'akavido k'amazi. Kubona muri abakire gusa kandi mwaribye by'abandi. Turajya turababona ngo mwubatse amazu, naho ni iby'abakobwa muri kugenda mukajya mukabasanga. Yesu Rutebuka, ibyo nabyihanganira? Simbizi muganga. Sukamo ayo mazi yose. Yo. Imana we, Imana, senga ku manywa na Iwawe nijoro. hazaho abakobwa bangahe? Nyiriza abana, nyiriza umwana. Iwawe hazaho abakobwa bangahe? Yo. Iki gisambo cyawe. Afite umukobwa umwe yanyeretse. Uretse witoze, nta n'uwo ngo mbibwiye ngo umbwire n'izina rye. Reka mukwereke, kangwereke uwakoze iki kintu. Kwirirwa murabeshya abantu gusa. Ubwo si wari uyobewe yuko uyu mwana wawe ari igisambo? Ntabyo uzi? Ntabyo nzi pe. Murabeze. Kandi ni n'umwana witondaga. Witondaga. Aritonda, n'abantu bose baramuzi. Baramuzi. Umwana wanjye aritonda vraiment. Urihe? Urihe wowe wakubise uyu muntu hasi kandi ko ngukeneye? Urihe? Ndi ruhangara imbaraga zose z'abigize ibinani ku isi bakomeye, imbaraga zose z'abarozi bose bibwira ko bazica abantu uko bashaka. Nubwo uri kuburana ko uyu yakuriye amafaranga yawe, kandi ukaba uri kuburana ko iyi nzu ari iyawe, kandi ndetse ngo akaba akunze undi muntu agiye gushaka, ngenda gushaka, ngwino hano. Ngeneye n'imbaraga n'aho wakuye ubu burozi bwose, haba muri Afurika cyangwa mu bindi bihugu byose, ndagukeneye, ngeneye izi mbaraga zawe. Narangije no kukumenya. Yo, narine, narine. Mbese Aline niwe wageze hano mu Bajyaga bagenda. Aline yaramunyeretse ngo ni umufiancé we. Niwe? Hanyereka Aline. Aline turanaziranye. Uyu Yo, niwe? Niwe, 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 niwe ndi kubona, niwe ndi kubona, muga. None uyu mukobwa Aline ubabona ari kuburana amafaranga ze? Yo, 10,500,000. Ntabwo mbizi. Urayamusubiza gute? Yuwi. Kugira ngo mbone mukuru Wowe Aline. mvurira umwana, turayashaka tuyagusubize pe. Ndaga ari njye ubuyasubize, murayasubiza Aline. Eh, turayasubiza Aline. Eh, cyangwa mu muhe iyi nzu Nta kuko ari kibazo. None si wemeye akaba umukazana wawe? Yo. Ko yari yaramukunze, Mbega akamutesha umwana n'igihe, we. Yego. akamuha n'amafaranga ye, kubera iki bidashoboka? Ndi umukunda Aline. Aline ndamukunda, ariko umwana wanjye menya atamukunda. Reka rero mbikore ibindi birangiza musubize Aline ibintu bye, niba Tumusubize mutamushaka. amafaranga. Niba mutamushaka, mumusubize. Aline yari umwana mwiza, ariko Eh, niba ari umwana mwiza, biganireho n'umuhungu wawe. Yego. Ari nabo umukazana wawe. Yego, hoya, niyo bitaba ataba umukazana wanjye, twayamusubiza, muga. Witegura kuyamusubiza? Bikore, niteguye kuyamusubiza. Cyane. Niteguye kuyamusubiza aho kugira ngo umwana wanjye apfe pe. Ni muganga Rutebuka ngo ukuye ikuzimu nguzanye ibuntu, nubwo wagaragaweho icyaha cy'uko wariye amafaranga ya Aline, kandi Aline yari yarayaruhiye, kandi Aline wamutesheje igihe, Aline waryamanye nawe, Aline mwarasohokanye mugirana ubuzima buzima, akwizera guhereza n'umutungo we n'amafaranga ye yaruhiye yakoreye. Aka kanya nawe niwe wari wakugendereye. Aline, ndagusabye, ikibazo cyawe kigiye gukemuka kuko ndi muganga Rutebuka, ndagikemuye aka kanya. Vayo. Mwimana, Mana, Mana. Vayo, vayo, na biriya byose bitabyana bya Aline yatabyana.